What's up, Linjivo family? Ready to level up your English? Let's get in the lesson. Mwaramutse muryango mugari wa Linjivo, muritewe kuzamura urwego rwanyu rw'icyongereza. Reka twinjirane mu isomo. Salut la famille Linjivo, prêt à passer votre anglais au niveau supérieur, entre dans le vif du sujet. Mwaba mwarifuje kwiga ururimi cyaba icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa ikinyarwanda, mushobora kudusanga i Nyamata mu mujyi kuri Eyoji Ingenzi cyangwa mukaduhamagara kuri 0788 So, have you ever had this intention of learning any particular language, whether English, French, Kiswahili, or any other language? You may just find us in Nyamata town or at Eyoji Ingenzi, or just call us at 07824997777. Est-ce que vous avez intention d'apprendre n'importe quelle langue, que ce soit le français, que ce soit l'anglais, que ce soit le kiswahili ou n'importe quelle autre langue? Vous pouvez nous trouver dans la ville de Nyamata à Eyoji Ingenzi, ou bien vous pouvez aussi nous contacter sur 078 24 99 777. So today we are having a very paramount lesson all about the expression use to. So how do we use this expression use to? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo ryiza ry'ingenzi. Ni isomo rigiye kutubwira expression cyangwa ijambo rikoresha mu cyongereza ryitwa use to. Use to tuyikoresha dushatse kuvuga iki. Donc aujourd'hui nous allons voir une expression, c'est une expression très utile qui va nous dire en rapport avec, c'est juste use to en anglais. Donc nous allons voir comment cette expression-là s'utilise en anglais. So let's go. Then this use to expresses past habits or past states. Iyo tuvuze use to tuba tuvuga ikintu umuntu yakoraga kera ariko ubu ngubu akatakigikora. Yahoraga agikora kera none ubu ngubu cyararangiye ntabwo akigikora. Donc on parle d'une habitude que tu avais ou bien une chose que tu faisais avant mais que tu ne fais plus. Donc voilà, iyo tuvuze use to tuba tuvuga ikintu cyakoreshwaga kera cyangwa ikintu wahora gukora kera ariko ukaba utagikora. So let's look at some examples here, and then we have affirmative form, negative form, and interrogative form. So we are gonna see these three forms of how this used to is used up. So let's just start. Then we are gonna start by affirmative form. Tugere kurebera hamwe uko i expression cyangwa iri jambo used to ikoreshwa haba mu buryo bwo kwemeza cyangwa uburyo bwo guhakana cyangwa uburyo bwo kubaza. Tugiye guhera noneho kuri affirmative form. Donc j'étais en train de dire que nous allons voir comment cette expression used to s'utilise dans la forme affirmative, donc la forme positive, la forme négative et la forme interrogative. Donc nous allons voir en général comment on peut l'utiliser. Donc then we have the first one, that is affirmative form, aribwo buryo bwo kwemeza bien la forme affirmative. Then let's see this pattern, and then we have the subject and used to plus base verb or root verb. Iyo dukoresha iyi used to dukoresha dufite subject nk'ibisanzwe kubera ko interuro n'ubundi igomba kugira bino bice bitatu, ikagira igice cya subject, ikagira verb, ikagira na object. Nibyo bice tugiye kurebera hano hamwe. Then when we have this used to, so the pattern is just the same. We have the subject, we have used to, we have the base verb. So let's have a look at these examples. The first one is when you say I used to play tennis. Mu Kinyarwanda ngo ni ibintu wakundaga gukora kera nk'uko twamye tubivuga. Nakundaga gukina tennis kera ariko ubu ngubu ntabwo nkikina. Donc en français on peut dire que j'ai joué au tennis avant, ou bien j'avais l'habitude de jouer au tennis avant ariko ubu ngubu ntabwo yikora. Donc so that's the example. I used to play tennis. When you say for example I used to smoke, nakundaga kunywa itabi kera ariko ubu ngubu ntabwo nkirimo. Then we talk about something that you did before that now you no longer do. So that's what we mean when we talk about use to. And then let's look at this example in negative form. Negative form ni uburyo bwo guhakana twagiye tubibona mu ma videos nagiye nkora mbere. Reka turebe example kuri negative form dukoresheje used to.
So then we have the subject. That's very plain when you say subject plus didn't use to plus a base verb. Then we have an example here when you say I didn't use to like coffee. I didn't use to like coffee. Ntabwo nakundaga ikawa kera ntabwo nakunda kunywa ikawa cyangwa ntabwo nakundaga ikawa. En français, je n'aimais pas le café avant ou bien je n'avais pas l'habitude d'aimer le café. Donc voilà. And then let's now have a look at the question form. Then question form then we use the structure is the same. We have the did plus a subject plus a used to plus base verb. Hano reka turebe neza. Hari igihe ushobora kwiyesha ukumva wakoresha did ugakoresha na used to. Kubera ko iyi used to ari past habit cyangwa ivuga ibintu umuntu yahoraga akora kera akatakibikora. Then this did shows the past form, then the past question form. Ntabwo used to twongera tukayishyira muri past kubera ko twakoresha did as the past form. So now we have did plus a subject plus used to plus base verb. That's the structure. And then the example here we have is when you say did you used to live here? Wahoze utuye ahangaha? Ou bien est-ce que tu habitais ici avant? Est-ce que tu habitais ici avant? So then we have to remember that after did or didn't, use it to, not use it to. Iyo twavugaga iyo dufite did as the question form and didn't as the negative form, then we just use it to, we add use it to, not use it to. So then we see, for example, here we can say, did you use to, like, did you use to smoke? Wanywaga itabi? Did you use to play football? Wakinaga umupira w'amaguru mbere? But you can't say, did you use it to? No, you can't say, did you use it to play football? Rather, we say, did you use to play football? So that's the better structure. And then, let's see some useful phrases. Reka turebe zino nteruro dukoresheje use it nkuko twabibonye, haba mu buryo bwo guhakana cyangwa kwemeza cyangwa kubaza. Donc, j'étais en train de dire que quand on est en train de faire la forme négative, de former une phrase dans une forme négative, dans une forme interrogative ou bien dans une forme affirmative. Donc, tu ne peux pas faire, par exemple, tu ne peux pas dire did you use the to, mais tu dis did you use to. Donc, voilà, je vous ai montré la structure, comment cette structure se forme, bien sûr. Donc, maintenant, nous allons voir les phrases utiles. Donc, nous allons voir comment ce genre de structure de did you use or use the to peut être utilisé au sein des phrases. Voilà ce que nous allons voir maintenant pour juste voir comment ça peut être utilisé d'une façon correcte en anglais. Then, in these useful phrases, the first one, we say, I used to play football every weekend. Ni ukuvuga ko ubu ntabwo nkibikora, ariko mbere buri weekend najyaga nkina umupira w'amaguru. Bien, je jouais au football tous les week-ends. Bien, j'avais l'habitude de jouer au football tous les week-ends. Then, next we have, she used to live in Kigali. Yabaga i Kigali, bivuga ngo ubu ntabwo akihaba. Yabaga i Kigali mbere, ariko ntabwo akihaba. Donc, elle habitait à Kigali. Elle avait l'habitude de vivre à Kigali juste avant. Then, next we have, we used to walk to school. Mbere twajyaga ku ishuri n'amaguru. Ou bien, nous allions à l'école à pied. Then, next we have, he used to smoke but he stopped. Yajyaga anywa itabi ariko yarabihagaritse ntabwo akinywa. Bien, il fumait mais bien sûr il a arrêté. Then next we have, they used to be friends. Mbere bari inshuti ariko ntabwo bakiri inshuti, donc ils étaient amis avant. Then next, I didn't used to drink coffee. Sinajyaga nywa ikawa, donc je ne buvais pas de café. Mbere ntabwo najyaga nywa ikawa, mais peut-être maintenant je le fais. Then, did you used to live here? Wabaga hano mbere, ou bien habitais-tu ici avant? Then, 8 says, yes, I did. Yego narahabaye, ou bien oui, j'habitais. The next, no, I didn't. Ntabwo nahabaye, ou bien non, je n'y habitais pas. Then, next, my father used to work in a bank. Data yakoraga muri bank, bien. Mon père travaillait dans une banque. Next, we have, we used to watch TV together every evening. Twajyaga tureba televiziyo buri mugoroba, ou bien nous regardions la télévision ensemble tous les soirs. Then next, I used to wake up very early. Najyaga mbyuka kare cyane, ou bien je me levais très tôt.
The next, she didn't used to like English, but now she loves it. Ntiyakundaga icyongereza ariko ubu ngubu aragikunda bien. Il ne parle anglais avant, mais maintenant elle l'adore. Then the very last phrase is when say, did they used to visit you often? Bajyaga baza kugusura kenshi bien. Venait-il souvent te rendre visite? Then those are the 14 phrases that we saw in this lesson of today. Use it too. Ntekereza ko ni expression abantu batamenye kuyikoresha, ariko iyo ugiye kuvuga ikintu wajyaga ukora kera ubu ukaba utagikora, you make sure that you have to use it too. Twabonye ko tuyikoresha haba mu kwemera cyangwa mu guhakana cyangwa mu kubaza. Byashobora ko haba hariho ibindi bibazo, niba bihari mwakwandika muri comment nkaza kuza kubisubiza. So see you guys. I guess that this lesson is very important. The lesson is very interesting and it is very healthy. So when you have some other questions, you write them in the comments. I did there just to give clarity about them. And don't forget to like, share, comment, and subscribe.